ahagana saa cyenda za ninjoro mu karere ka Nyanza mu murenge wa Kigoma kumvikanye inkuru itari nziza ni inkuru y'incamugongo y'abajura bagiye kwibihene maze bagacukura inzu y'umuturage umwe muri baza gufatwa abandi barirukanka ariko yaje gukubitwa n'abaturage kugeza bamwishe ibi byabereye mu mudugudu wa Birembo ngaho abajura bari baje bitwaje intwaro gakondo ariko ngo bumvisha urusaku rw'abaturage bamwe ngo baza kwirukanka ariko umwe muri bo ngo wari no gucukura inzu yaje kurangira afashwe n'aba baturage baramukubita karahava aza gushiramo umwe bamwe mu baturage baganiraga na BTN TV bari bakoze inteko y'abaturage ariko ngo baza kubwira uyu mujura yuko ngo yari kera kwiba ngahubwo aza kujya kwiba mu wundi mudugudu ugeza naho yahaburiye ubuzima ubujura inahangakira komeye cyane uburyo baraza bagapfumura inzu bangiza gupfumura inzu bakabanzamo umutumba iyo banje w'umutumba bakabona wa mutumba nta cyukurikiye bahita binjira mu nzu ihene zose zirimo bakazitwara iyo barangije kuzitwara iyo basazemo yakana barayica ubwo nawe rero bakubonye bahita bakwica nawe none njura umuntu aririrwa ahinga abandi bakirirwa banywa amabye bajya mu gitondo yo kugira ngo bakore nimugoroba bagatobora inzu z'abandi nyamanje warushe ntabwo ndi bubone n'akagacupa bajya mu gitondo ugasanga abahungu barahari biriya byiza by'ubujura bivuze ko n'ubundi hari abo bakorana bina abaturage azatabara n'untu wahindukira na fungu se tuzabireke gutabara umuntu agusanze iwawe akaza akugurura weho waba ukora iki uri umugabo nyirubu n'abandi baramutse tubabonye ubibi ni ukubica turamutse tumufashe yaje tuzajya tumwica kuko baturimbije maze rwose baratwiba ari n'ibitoki ariko cyane amatungo cyane niyo biba batumaze b'amatungo mu byifuzo by'aba baturage bifuza ko ngo abafashwe barekurwa bitewe no kunga aba bajura bari baje n'ubundi bitwaje intwaro gakondo kandi ngo nabo byari kuza kurangira ahubwo bahitanye ubuzima bw'umuntu bagasaba ko ngo barekurwa abafunzwe bakwiye kurekura kuko n'ubundi ibyo bakoze bitabara nk'uko n'uwaje ashaka kubica ari kubatwara amatungo yanabica umva iyo aba yapfumuye inzu yawe akagusanga mu nzu nta kundi wabigenza uretse kwitabara inzego zitandukanye zirimo n'umuyobozi w'akarere ka Nyanza wungirije ushinzwe ubukungu n'iterambere mu kiganiro bahaye abaturage basabye urubyiruko gukura amaboko mu mifuka bagakora bakarekera kwiba amakuru amazina yose ndayamenya ko ni muri Nyagera ariko aho yaraje kwiba ni mu kagari ka Gahombo mu mudugudu wa Gicunshu akuru urugo Musanze duhagazeho nyakwigendera dushima Imana Lambert yarari mu kigero cy'imyaka 21 akaba yakomokaga mu mudugudu wa Mataba mu kagari ka Butansinda munsi w'ejo nibwo yaje kwihanizwa mu nteko y'abaturage bamusaba kuba yari ku bujura yaje kurangira arekiye kwiba mu mudugudu wabo ahubwo ajya kwiba mu mudugudu wa Birembo akaba ari naho yakubitiwe n'aba baturage kugeza asize ubuzima iyi ni BTN TV nge ndi Mahoro Samsoni ahanini mu mudugudu wa Birembo ndi mu murenge wa Kigoma ndi mu karere ka Nyanza ndi mu ntara ya Majyepfo bite iyi gahunda muri gukangurirwa na polisi muyakira mute ku ruhande rwanyu nayishimiye isaa 2:35 z'umugoroba bikira saa 3 z'ijoro ndi mu mahuranyirizo y'umuhanda uva mu karere ka Kicukiro werekeza Bugesera uva Bugesera werekeza Sonatibe nuva Bugesera werekeza Nyanza ya Kicukiro polisi irimo kwigisha abaturage uko bagomba kwifashisha mu kwambuka muri iyi mirongo mparage mu rwego rwo kubahiriza amategeko y'umuhanda ndetse hananozwa gahunda ya Gera y'amahoro ese iyi gahunda abaturage bayakiriye bate bamwe mu bashungereye polisi irimo kwigisha abaturage baganiriye natwe uko babitangaza hano hakenewe rompo kubera iki akira cyane cyose nakuze abakozi buri muntu agenda cyaho uyu munsi nubwo ari gukemura ikibazo cyane ariko hano hakenewe rompo kubera yuko nana hava buri muntu agenda cinzira ashaka ariko nibashyira rompo we cyangwa feruje zigakora biri ngombwa kugira ngo umuntu ajye abasha inzira acamo abantu ngo barenganye abandi bakira abajya hagati kirimo kuko umusaza arakora ibintu neza kabera umuvugizi wa polisi ni sawa
ariko nahava se bizagoma gutya kimusa hari na rompo ihari ferije sidakora bazacha ariko umusaza radu aradushishikariza gukora ibintu byiza ni nabyo sawa isomo ngukiyemo ni iri isomo tugungukiyemo abanyamuguru bagomba kwambuka birukanka oya bagenda gake bihuta ariko nono ibinyabiziga ano na rompo ihari kugira ngo ibinyabiziga bijye bibona inzira bicamo imbogamizi zari zihari hari ubwo twanyuraga ha undakinyurira hariya ngo kubera kureba uriya murongo haruguru ngo ni umurongo gusa ariko twamenye ko iyi mirongo y'imyeru iri hagati ariyo tugomba kunyuramo tudaciye ku ruhande cyangwa se ngo twambuke twiruka cyangwa kuri telefone ibyo bintu byose namenye ko ari ingenzi cyane kuko urabona ko tugendera hamwe mu murongo kuko batwigishije kugendera hamwe mu murongo tugiye kwambuka gutegereza ibinyabiziga mu gihe bitanze inzira tugahagarara ibinyabiziga byamara gutanga inzira tukambuka twihuta kandi tutiruka abashoferi batugenderaga nabi yego basanga ugiye kwambuka hisa kwinjirana ariko ubu ngubu noneho ndabona ari neza tubashimira ukuntu baba twitayeho bakatwigisha uko wakambuka mu muhanda neza nyine kurikiza amabwiriza nyine umuvugizi wa polisi y'u Rwanda CP John Bosco Kabera aragaruka ku musaruro gahunda ya gera y'amahoro imaze gutanga hari ibimenyetso bigaragara ko abatwara ibinyabiziga abagenda n'amaguru bamaze kugira ibyo bumva muri gahunda ya gera amahoro urugero nuko hari abahagarara ku mirongo y'abanyamaguru bambukiramo basanga bahagaze bagahagarara bakabanza bakareka bakambuka icyo ni kimwe icya kabiri nuko hari abanyamaguru nanone bambuka bihuta nkuko twabibabwiye batarangaye bataganira badafite kuteri mu matwi cyangwa batavugira kuri telefone icyo ni ikimenyetso cyiza yuko ari ugukomeza gushyira imbaraga tukabigisha hirya no hino mu gihugu kugira ngo noneho babimenyere noneho n'abo bashoferi cyangwa se abamotari cyangwa se n'abatwara amagare n'abanyonzi badaha uburenganzira abanyamaguru nabo tugakomeza tukabigisha ariko rero ababirengaho bagomba guhanwa tukabahana icyo ni ikindi cya kabiri kigaragara ikindi rero hano twabigishaga uburyo nyine abanyamaguru bagomba kwambuka ariko noneho n'uburyo bwo kubisikana nk'uko ubibona hano duhagaze hari imodoka zituruka mu gice cya Bugesera Gahanga izo modoka zishaka guhindura icyerekezo zigaruka rebero zigomba kuza ziri mu kuboko kw'iburyo ku buryo zishaka guhindukira zizamuka zifite ziza mu gisatsi cyazigenewe cy'iburyo none zituruka rebero nazo zikamanuka zikajya ibumoso uko zimanikiye ibumoso noneho zikinjirira iburyo zinjira mu muhanda ukomeza ujya Kicukiro ibi rero abantu bakunda kubira ngaho kubera yuko hari abandi aturuka nka ruguru ya rebero akaza akinjira mu muhanda mu gisata cy'ibumoso cyangwa uturutse Gahanga akaba yaza nanone akinjira mu muhanda uzamuka ujya Kicukiro ku gisata cy'ibumoso bivuze yuko abuza ziriya modoka zimanuka uturutse Gahanga azamuka cyangwa se uturutse nanone rebero ajya mu muhanda wa Kicukiro akabuza imodoka zituruka hariya kugira ngo zinjire mu muhanda neza hano rero twakoraga ibintu bibiri kandi tuzakomeza tugende tubikora abantu babyumve turebe ko byatanga umusaruro icyo bigamije ni ukugira ngo bigabanye impanuka zihitane ubuzima bw'abantu ariko noneho biciwe n'akajagari mu mihanda yacu ibi rero abantu bagomba kubyumva bakumva yuko ari inshingano za buri wese buri muntu wese ukoresha umuhanda afite inshingano akenshi ashimangira ko nyuma yo gutanga ubu butumwa uko abanyamaguru bagomba kuzajya bambuka muri iyi mirongo marage hazanakurikiraho ibihano amaherezo ibihano bizabageraho ntabwo twababwira ko abantu bakwiye kugenda uko bashatse kubera ko badahanwa ngira ngo iki cyangombwa ni ukumva ko afite uburenganzira n'ibyo bwo kugenda mu muhanda ariko ko agaha uburenganzira n'abandi iyo umuntu ahagaze umumotari cyangwa se utwaye ikinyabiziga agatuma ashaka yuko unyuraho aragira ngo nawe akomeze ajye muri gahunda ze ugomba rero kubyumva kuramo ekuteri nk'ubujya kuri telefone ukihuta kugira ngo nawe akomeze gahunda ze ibi rero ntabwo bitegereje ko bazagera ku bihano ariko niba na ngombwa izi ekuteri n'ayo matelefoni bazabazwa impamvu babikora murakoze gahunda ya gera y'amahoro kuva yatangira yaje gukomwa mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19 ariko kuri ubu ikaba irimbanyije ari igikorwa kireba abatwara ibinyabiziga ndetse n'abanyamaguru muri rusange BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi ni bamwe mu baturage bo mu murenge wa Mudende wa karere ka Rubavu bavuga ko ngo bahangayikishijwe n'urubyiruko rwijanditse mu busambanyi ngo ibyo bikagira ingaruka mbi ku muryango nyarwanda ngo kuko yari abana b'abakobwa bari kubyariramo ntibamenya ababyariye ubusambanyi burahari kabisa
urugujya mu kabari ugasanga umwana w'imyaka nka 15 14 gucyo yicaranye n'umusaza wabasekuru buri wese no yaba yiyambaye nkanje ngomba kugenda mu kubiti sendi turakumuntu abikurikirana nyine kamurinyo kamurya amatora nkabiri okay cyangwa atatu nimpa mukunda nukaramutaha nabundi mu byukuru kamujyana no mu rugo bwamara kucya ukamwohereza iwabo yaturutse ariko ubundi ikintu cy'ubusamba nico ni ikintu nico cyo ni ikintu gisa ni ikintu gisanzwe buno mu bintu by'urubyiruko kuko aho gera hose nugusa yaba kabari nugasanga umwana w'imyaka 15 10 ari kunywa inzoga umwana w'umukobwa ndiyibuka gutakare waje kugabababyeyi aho kugira asanga ababyeyi be bamutume aho kugasanga ari kugirute ari kuja mu kabara kanwa no bakura bwa busambanye bakomeza bavuga ko ngo mu bari gutuma urubyiruko rwishora mu busambanye ngo harimo nabagabo bakuze ngo batari gutinya gushuka abana babakobwa batarageze igihe cy'ubukure ngo bakabasambanye kandi ugasanga umwana w'imyaka 15 w'umukobwa ari n'umusaza w'imyaka nga 50 60 koko se kabisa cyane nibyo kabisa ugasanga ngo umusaza ari kumwe n'umwana w'umwana wabyaye nanga umuzukuru we ariwe bari gukora ikintu cy'uburaya ntaro usambanye ndasambanye bacaga inyuma abagabo baba n'abagabo nabo baraturembeje kubyara hanze ukoresha agakingirizo kugira ngo utanduze umugore wawe okay ukamurisha mbese ukamurisha agakingirizo kugira ngo nyine utagenda bakomeza bavuga ko ibiciro bizwi ku mugabo cyangwa umusore ukeneye kujyamana n'umukobwa ngo aho kuyikubitira ahita amwishyura amafaranga 500 tubiri igihumbi muzengo igihumbi ntago nakubeshye mukuru wanjye ni igihumbi duturu tubiri niyo yakwikundiye rwose n'ubusa guhera ubusa ukamumenagura wamara kumurangiza ukica bayingiye bakomeza basaba inzego z'ubuyobozi kubafasha guhangana n'iki kibazo ngo kuko abana bari kubyarirwamo ari bo baba inzererezi ibisambu ngo ndetse bagateza umutekano mu cy'aho batuye ngo kuko usanga kenshi na kenshi barabuze uburere bw'ababyeyi ngo dore ko usanga bamwe muri bo batazi na ba se bababyara uri gusanga barabyaye abana none ugasanga wa mwana ndagira se nda adresse agira ugasanga umwana yabaye nduza gucyo no kujya kwiga byarabananiye bitewe no kutagira ababyeyi bombi bo kumwitaho afite umubyeyi umwe gusa BTN TV yashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'umurenge buvuga kuri iki kibazo ndetse n'inama zigirwa urubyiruko maze ku murongo wa telefone kare Antoine umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mudende adusubiza agira ati reka turaza kuvugana kuko ndikumva ibibazo ntabizi mu gitabo cy'amategeko hani bya mu Rwanda ingingo ya 245 ivuga ko umuntu wese wamijwe n'urukiko icyaha cy'ubusambanyi ahanishwa igifungo kuva ku mezi 6 kugeza ku mwaka umwe igihano kandi gihabwa uwo basambanaga Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.